Nkuko mubibona haturi ni muri Camp Kigali muri ya sale nini cyane Gorge de Kigali yongeye kwandika amateka yuko aho yateguye gukorera igitaramo iteka haba hatoya niko byagenze rero barashima imana kubwo ibyo yakoreye aha ngaha nitwa Dr Albert Nzayisenga abandi president wa Chorale de Kigali twishimiye rwose uburyo abantu bitabiriye igitaramo cyacu biratunejereje ku mutima turabona kandi abantu babishimye gusa twagize ikibazo cy'ibyicaro habaye hatoya iki kibazo turakigira ariko abayobozi batubwiye ko umwaka utaha hazaba hari ahantu hagera nk'abantu 10,000 ku buryo kandi hazaberamo igitaramo nk'iki ngiki tumva ubutaha rero tuzaba dufite nanone ibintu byiza kandi dushobora gufasha abantu bose kwishima bazabyifuza nkuko bisanzwe abaririmbyi bagiye ku rwego rwiza tubona umwaka utaha bizaba biteye bizaba ari byiza kurushaho kuko uyu mwaka twagerageje gukora ibyinshi bizatuma umwaka utaha utworohera kandi ukamera neza kurushaho twifurije abanyarwanda umwaka mushya muhire noheli nziza kandi turi kumwe turifuza ko abafana bacu bazaduherekeza kwizihiza noheli Rubavu turabashimiye cyane natwe nkuko mubibona aha ngaha ngeze ni hahandi babaririmbyi ba Chorale de Kigali bari bari barebera mu manota bareba uko bimeze kandi babipresenta neza turizera ko mwaryohewe n'iki gitaramo njye ndi Florent Dutiye komeza kuryoherwa